sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Zamura ibiganza uvuge ngo sizapfa zarama kugira ngo mvuge imirimo n'ibitangaza Uwiteka yakoze. Atukuke subizamwe nanga gatoya aho nyine tugurana Shora musamu ibiganza mwese wavugereza Imana karoya ongera Imana amashimwika hasi. Ni kenshi twifuje umunezero ntivyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ntivyemera, twashakiye mu mafaranga biranga, dushakira mu mashuri twize biranga, hari n'abageze mu miryango biranga, tukugezeho Yesu tubona biremeye. Kenshi twifuje umunezero ntivyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ntivyemera, twashakiye mu mafaranga biranga, dushakira mu mashuri twize biranga, hari n'abageze mu miryango biranga, tukugezeho Yesu tubona biremeye. Iyo mba wowe mbakomeye Imana amasharuta yo ngaho. Ni kenshi twifuje umunezero ntivyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ntibyemera, twashakiye mu mafaranga biranga, dushakira mu mashuri twize biranga, hari n'abageze mu miryango biranga, tukugezeho Yesu tubona biremeye. Bwana Yesu asifiwe. Amateraniro kuba imbere y'Imana buri mu materaniro
ni ibintu bikomeye, ni ibintu bikomeye. Twabonye abantu bashakishije imbaraga zabo, ariko ibyo bagezeho aho kubabera isoko y'umunezero bikababera isoko ya stress no guturika imitsi y'umutwe. Ariko bikeya dufite turi imbere y'Imana. Hallelujah, hallelujah. Ni kenshi twifuje umunezero ntibyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ntibyemera, twashakiye mu mafaranga biranga, dushakira mu mashuri twize biranga, hari n'abageze mu miryango tukugezeho Yesu, tubona biremeye. Haleluya yemwe bwoko bw'Imana. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mu minsi mike yamaze ngenda hanze aha, nakiriwe n'abantu bamwe bakomeye bakomeye. Nagiye ndira ku mahoteli meza, bakamprotokola, bakampa protokole, bakanjana ku mahoteli meza nkarara. Sinabonye amafaranga menshi, ariko bene aya makeya yo gufata naje mu maboko, bene aya utuma nkemura ikibazo naje. Ya amafaranga naye sai gukemura ibibazo, bene yo gukemura ibibazo naje zanyabona. Imana iziyamba angana n'ibibazo mfite nkabona arabikemuye. Ariko mureke mbabwize ukuri, Yesu umutima hari igihe ubu yafite ukaza wumva tuha ukoza amaguru hasi, tuzi umeze nk'igipfu, ukazuzi niki kibazo cabaye. Ariko wavuga ngo tukugezeho Yesu, uzawumva ibibazo byose wari ufite, imitwaro yari kuremerereye, abadayimoni bari bamaze igihe bakurehemerereye, ukumva ibintu byose biritse hasi hasi. Ntiwibuka bakuvuza ibibi, ntiwibuka bagututse, ntiwibuka ingorane byose ufite. Abapfakazi bakibagirwa ko ari abapfakazi, abafite ibibazo by'abana bakibagirwa ko bihari, abagabo babagoye ntiubetekereze. Yemwe uwo Yesu twamenye, ni mumukomera amashyi kuruta yayandi mwakora. Muzamura ibiganza tugahe Imana ishobora twese. Mwavugiriza Imana akaroro, muzamuye ibiganza. Atukuke Baba Mungu mwenye nguvu na uwezo. Imana ihimbaze. Hallelujah, hallelujah. Yesu yutwamenye. Dore uyu twiganye muri primaire, uyu twariganye muri primaire kugeza nko mu wa mbere secondaire. Imana yemwe, iyi Imana iyi ngiyi muzamuyivuga, ukazuyivuga neza, ukaza wumva kuravuga neza, ukumva kwera ibirimo. Mureke mbabaza, murebe uyu mwaka kuva 2019 2020 mu kwezi kwa gatatu, Imana iratugaburira, Imana idutungira abana, Imana ituba hafi, iradukomeza, iturinda kwiheba. Abantu bamwe bo hanze barahahamutse, n'abarwayi bari ku binini ubu ngubu, bari kunywa ibinini ngo bya stress, ngo indwara zo mu mutwe ngo zariyongere. Ubu ngubu abantu imitsi yaraturitse, Imana ikakurinda, ufite ideni rya banke ariko iguhagararaho. Imana ikubera ariko Imana iratugaburira. Murebe uko dusa, murebe ukuntu dusa. Imana iratugaburira, iratwambika, iraturinda, iraduhisha.
Bibiri izivuga ngo nzabahisha abantu bagaza bagira ngo none ngo bireba Dawudi wavuze ngo Imana izaduhisha. Murebe ukuntu Imana yaduhishe yamifata nika kujya kw'inkoko izishira ivyana byayo mu mababa iradutwikira muzamuva abantu bo muri ADPR bavuga ngo akagasura ni Yesu, abantu bakagira ngo ni blague, ngo ni ibintu biraho. Yeme akagasura ni Yesu. Nukuri kw'Imana iri muzi. Hindukira n'uwo mwegeranye mubwire ngo ibi byose ni Yesu. Ninde wari kugutabara? Hari mumbwire yari kugutabara iwe yatabawe nande? Ninde wari kugutabara? Muri Amerika bari mu nzu, i Burayi bari mu nzu, nta vya bindi ngo yeme ngwino twebwe gani muri Afrika ngo mutumenye. Oya, abantu bose bari mu mazu, abantu bose. Umuntu utarasobanukiwe uburyo Imana itunga abantu muri iyi corona azorinda afata arumva, azorinda afata arumva. Imana iraduhisha yamidu iratubundikira n'amababa yayo, iraturinda amazarishugwa, abana bararya, abana barambara. Hari abantu corona yarangiye batanatukanye n'abadamu babo. Ese ntimubizi? Ese mukozi w'Imana hari ubwo twigeze ntabwo ntashe. Imana ishimwe mukozi w'Imana. Hari ubwo nigeze ngukarira, dore nije uzugira ibibazo, nije ukunda kugira ingora. Ije ari byo byose nakubaniye neza muri corona, nta bibazo byabaye. Yeme muheze marashora musamu ibiganza mukabyara, mwifugiriza karuri Imana ya Ibrahimu. Sinabona amagambo ahagije koresha ngo mvuge gukomera kwawe, gutuye indirimbo sinabona amagambo twakaririmbye. Muzamuye ibiganza mwese, nimuzamure ibiganza tukaririmbe tuzamuye ibiganza. Gutura indirimbo ikubiyemo amashimwe. Irindi rimwe sinabona amagambo yemewe, sinabona amagambo ahagije koresha ngo mvuge gukomera kwawe. Ayiwe utuye indirimbo uyakire ikubiyemo amashimwe. Sema ya igihe nari mu bibazo naragutakiye, nabonye ko nta wundi washobora kunkiza. Data ni watize warashubije we, utagushima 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 ayiwe abahe utagushima Uwiteka ninde wambuza kugushima. Imibabaro yacu yose urayizi kandi uyihindura mu kutunezeza we. Iganyegera Imana, himbaza Imana ku mirimo yawe. Utagushima
utagushima we utagushima utagushima aiwe utagushima we mana we utagushima Uwiteka ninde wambuza kugushima imibabaro yacu yose urayizi kandi uyihinduramo kutunezeza we twese ayi utagushima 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 we utagushima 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 we mana we uhimbazwe mana ku burinzi bwawe uhimbazwe mana warakoze kai langera salolo maila delisobre Shinirima Shura musamu ibiganza mwese wavugiriza Imana akaruye apewe sifa Haleluya, haleluya. agiye kongera acuranga ugiye kubwira Imana ngo Mana iyi minsi 15 isigaye ngo umwaka urangire tungurana Wizina rya Yesu kora ikintu kintungure n'abantu batungurwe maze isi yose ihindura amagambo bwira abantu nk'ababiri ngo isi ihindura amagambo kubera ibyo Imana igiye kugukorera isi ihindura amagambo kubera ibyo Imana igiye gukora muri Isaya muvugiriza Imana akaruru yemewe
tungurana tungurana tuzamura amaboko wese fata mushware yawe cyangwa agatambaro mwihanga si ibyawe gusohoza si ibyawe gusubiza amasengero ariko ni ibyawe gusenga no kuvuga yego ni ibyawe kuvuga no kwatura iby'agaciro hanyuma ugategereza Imana sinabona amagambo ahagije koresha zamura ku gatambaro hejuru gukomera kwawe gutuye indirimbo uyakire ikubiye mamashi tukuzamura icyubahiro ma sinabona amagambo koresha uvuye gukomera kwawe gutuye indirimbo ikubiye amashimwe yawe yose uw'Imana yatije akaruru yo kavugiriza Imana ye Bwana Yesu asifiwe sana ahimidiwe tugiye gutera intambwe yo kwizera yo kuvuga ngo iki gitambaro nzamuye n'ibendera ryo kunesha mw'izina rya Yesu kubera ko muri iyi minsi 15 isigaye Mana ugiye gutungurana amagambo ahinduka ugiye gutungurana amagambo ahinduka atukuke subizamwe nanga gatoya aho nyine tungurana muzamu ibiganza mwese
vuga ngo mana narakubonye. Mana narakubonye. Nimba ari aho wayibonye zamurijwe vuga ngo mana narakubonye. Mana narakubonye. Nta nzira nabonaga wayishizeho. Nta nzira nabonaga wayishizeho. Imbaraga zanje zari nkeya urandwanirira. Imbaraga zanje zari nkeya urandwanirira wa mana. Amagambo yari makeya uramvuganira. Amagambo yari makeya uramvuganira. Imigambi mibi yari myinshi wambereye maso. Imigambi mibi yari myinshi wambereye maso. Ivyanyirukagaho byari byinshi warampishe. Ivyanyirukagaho byari byinshi warampishe. Amaboko yawe narayabonye mana. Amaboko yawe narayabonye mana. Imbaraga zawe narazibonye mana. Imbaraga zawe narazibonye mana we. Kunesha kwawe narakubonye mana. Kunesha kwawe narakubonye mana. Ivyari bikomeye byahindutse ibyoroshe. Ivyari bikomeye byahindutse ibyoroshe. Umusozi watereraga warawugabanyije. Umusozi watereraga warawugabanyije. Amaboko yandwanyaga narayashatse ndayabura. Amaboko yandwanyaga narayashatse ndayabura. Atukukere ha. Ongera uzamura ibiganza nano. Mana we. Uvuga ngo abari baracukuye imva zarabahombeye. Abari baracukuye imva zarabahombeye. Bategereje kumfa birananirana. Bategereje kumfa birananirana. Ahari kubwabo imva yanje iba yaramezeho ivyatsi. Ariko uhimbazwe. Uvuga ngo mana y'imbaraga. Warahabaye. Nukuri warahabaye. Muvyo narinzi warahabaye. Naho ntarindi warahambereye. Amaboko yawe yarandwaniriye. Amaboko yawe yarandinze. Amaboko yawe yambereye byose. Mana warampishe. Mana warandwaniriye. Mana wandwanyeho. Akira icyubahiro cyawe mana. Bwana Yesu asifiwe. Ariko ihangano basomwegeranye ngo uravyibutse. Hari ibyo wibutse. Ako none gitangaza kirabaye. Vuga ngo mana warahabaye. Imiryango ntiyari ihari. Inshuti ntazo nabonye. Abavandimwe ntabo nabo. Nubwo bose ntababonye. Wowe narakubonye. Mana wowe narakubonye. Waraserutse. Ndahumurika. Waraserutse. Sinapfa mbaho.
sinapfuye mbaho sinapfuye mbaho dore n'ubu ndahari Mana yeme bwira nk'abantu nk'abiri ngo n'ubu ndahari ariko Mana we mushumba we turahari baho ndabivuze we magufa umagaye Mana we muze twarahabaye tuzababana mama Pasteur twarahabaye mama turiho itangaza kirakuri tuzababana mu kwizera toyivaye ongera ubwira abantu babiri ngo baho kandi yewe baho Corteve baho yewe baho muzehe we baho papa muzehe baho zamura ibiganza uvuye ngo sizapfa zarama kugira ngo mvuge imirimo n'ibitangazo Uwiteka yakoze ibyo ntari nshoboye nibyo Uwiteka yanshoboreye aho ntashoboraga kugera niho Uwiteka yangereye ibyo nari naburiye amagambo nibyo Uwiteka yamvuganiyemo hari amajwi ndaheruka kandi ndakumbuye hari imvugo ndaheruka kandi ndakumbuye Mana y'imbaraga ibyo byose ni wowe wabikoze sinabona amagambo yo kubisobanura bihagije wampinduriye izina waranyaguye warankomeje isi yari izi ko nikubita hasi ariko uhimbazwe kuko ibyo bari bazi si byo babonye kandi si byo bazabona kuko Umwami Imana izantabara nicyo kizatuma ntamwara kandi sizakorwa n'isoni murabyemera muvugirize Imana karuruyemo mujana amahoro y'Imana